bangaruriye mu nzira nzi ngo ngiye gusaba umukobwa ngo yaraku ngo bambwira ko ngo yakundanye n'umuhungu ngo ube mu bubirigi ngo noneho ngo hari ngo ababyeyi ngo bazava ku gisenyi ngo rwose ngo tugende tubitegure naho na musore yaba hari ahubwo ni umuteka mutwe wenda nk'agasore kari mu hariya mu biryogo cyangwa hehe kipostinze akagira ate akerekana rwose ati dore inzu yacu yo mu bubiligi mbamo dore ibiki arangiza ya yego yarangiza umukobwa rwose akavayo n'imizi akarinda ajya kubwira papa we ko afite umuhungu bakundana ko bazaza gusaba kuwa gatandatu. Ndagusuhuje kandi nkwifurije ibihe byiza ukurikiye Isimbi TV, nizere yuko ahuri hatandukanye ku isi umeze neza kandi uri amahoro. Nizere yuko niba bitanameze neza nabwo uri kubyihanganira. Ku isi niko bigenda, hari igihe biba bimeze neza ubundi bikamera nabi. Byose bisaba kubyakira ubundi ukiyambaza isengesho no kwizera bikagenda neza. Hanyuma nk'uko bisanzwe yengize chance yengize amahirwe ngahura na couple ifite ibyo iganiriza abantu ndayiganiriza. Kumwe na Francine na Ildephonse, mbere yuko bagira ibindi bavuga cyangwa bababwira, ndifuza ko badushyira imbere y'Imana mu isengesho. Kristina Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Turagushimira Nyagasani Imana yacu, turagushimira kuri Imana idukunda, uri Imana itwitaho, uri Imana itubeshaho. Turagushimira uyu munsi wabanye natwe, watwongereye ubuzima. Turagushimira no kandi muri aka kanya ko uduhaye umwanya wo kugera kuri televiziyo ya Isimbi TV. Uyiha umugisha, uha umugisha abayikurikirana, uha umugisha abayifuriza ibyiza. Natwe kandi uduha umugisha abantu bose bazumva icyo kiganiro. Umwami mwiza uzubaka imitima yabo. Dushimiye kandi twambaje mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Yego, arakoze cyane Francine kuba adufashije mu isengesho ari kumwe na Ildephonse. Nari ngiye kuvanga ari kumwe n'urubavu rwe kandi urubavu ngira ngo urubavu ari Francine. Yego. Ildephonse mu presenta abantu, mubwira abantu kugira ngo bamumenye ntavunike. Francine rero ni umugore nashatse, tukaba tumaranye imyaka 21. Yitwa Francine gusa. Yitwa Francine Umutoni. Tumaze imyaka 21 dushakanye. Twabyaranye abana 4, abahungu 3 n'umukobwa. Ndumva nabyo wiyibagiwe. Naho njyewe nyine ndi Nkusi Ildephonse, ndi umugabo wa Francine na Umutoni. Arakoze cyane Ildephonse by'umwihariko kuba dukoreye presentation, kubafashije sheri we kuba yabibwira mwabamenye. Naba ngaba bombi tugiye kuganira, tugiye gusangira inkuru y'urukundo rwabo kuba babigenje. Urumva bamaranye 21 mu gihe kitari gito nka couple, kuko muri iki gihe nkurikije ukuntu bimeze ntabwo ngo zicyubakika ngo zikomere nk'uko hambere byari bimeze. Wenda baraza kutubwira uko bo babigenje banga bakoresheje. Franci, mu byo mutatubwiye tugitangira ntabwo watubwiye ko muyoboye community ya Emmanuel. Ni ishuri ryabitegura gushyingirwa, niho dukora ubutumwa muri community ya Emmanuel. Ubwo ntabwo wenda twavuze ko turi abakristo gatolika, tukaba tubarizwa no muri community ya Emmanuel. Umuyoboye Saint Paul ni ishuri ryigira muri Saint Paul, ni hariya mu mujyi abahazi, hafi ya Saint Famille. Ni bamwe mu bategura amakuple abayitegura kurushinga binyuze mu nzira za gikristu, by'umwihariko murumva yuko ari budusangize byinshi. Turaza kuvuga kuri couple zikiri ntoya cyangwa se na couple zitaravuka, kugira ngo tuze kumenya noneho ukuntu umuryango wubakika ugakomera ukaba hamwe igihe cyose iteka n'iteka, kugira ngo muzasazane nk'uko mubisezerana. Muri iki gihe ntago bicyoroshye. Ildephonse, ubwo ibanga ryabaye iri imyaka 21 udahaga Francine, wabigenje gute? Ibanga ni iri? Ibanga ntari ndi n'urukundo.
Francine ndamukunda nawe akankunda ariko nyine urwo rukundo ruba rufite aho rwaturutse ni kuvuga ko urugendo twagiye dukora twabanyemo n'Imana mu buryo budasanzwe ku buryo rero twavuga ko umusingi w'urugo rwacu wabaye mwiza hanyuma twubakira ku musingi mwiza ubuzima rero burakomeza Imana iduhamo n'umugisha kandi n'ubu ngubu turacyari kumwe n'Imana numva rero iyo mufite urwo rukundo mukabana mu isengesho ntabwo bijya byanga rwose urugo ruba rwiza Francis uko wakundaga Ildephonse mukiri muri fiancaye niko bikimeze nyuma y'imyaka 21 byararushije byarushijeho kubera ko ndetse urumva imyaka 21 aba ari imyaka 21 hari n'ikivuga rero muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda igaragaza ubukure niho umusore n'inkumi ashobora kwakira umuhamagaro gushinga urugo cyangwa kuba yajya mu wundi muhamagaro natwe rero mu rugo rwacu imyaka 21 hari icyo ivuze twayimenyaniyemo mu buryo bwimbitse burya umusore n'inkumi yo bari kumwe hari ibyo wabataziranyeho niba nari muzi namushimye ariko hari ibyo hari ibindi byiyongereyeho tugeze mu rugo nkamenya uko atekereza nkamenya wenda ntiba ari umuntu wenda niba akunda siporo hari ibyo wenda ntamenya agakira umusore akabyuka wenda akora siporo se niba aryamira se niba byuka kare akizindura donc hari ibintu byinshi cyane umuntu agenda amenya iyo uri kumwe n'uwawe muri kumwe mu rugo noneho y'imyaka 21 urumva haba harimo byinshi byagiye bibaho hari urubyaro twagira ubuntu rwo kubona uko umwana akura akiri mutoya ukazamuka ab'ingimbi ubu twe dufite abana nyine b'abasore bamaze kuba abasore imfura yacu afite imyaka 20 urumva batangiye kuba abagabo niba abandi twicarana tugahana ibitekerezo ubwo raho navuga nyine nti rwarushijeho nuko muri ibyo byiciro byose by'ubuzima tuba tugenda tuganira tuvugana turushaho kwakirana no gushyigikirana ugasanga rero noneho urukundo ruragenda ruba rwinshi cyane ruba rwinshi rusaza ntabwo rusaza ntabwo bavuga wenda ko ruhora rwererana ariko ariko uburyo tuba twaragize ibintu bidushyigikira nicyo gituma ruhora ari ruzima duhora turunagura wenda yabikomojeho gatoya twagiye dushyigikirwa n'isengesho mu buzima bwacu ariko hari n'ibindi byinshi babikurikiranye n'isengesho nyine nk'ubu kubera tuba muri community ya Emmanuel aho buryo yatureze hari ibyo bita imvugo z'urukundo hari sinzi abasoma wenda n'ibitabo hari umuhanga w'umwanditsi witwa Gary Chapman yanditse ku bijyanye n'imvugo z'urukundo imvugo z'urukundo yazikize muri eshanu avuga imvugo ya mbere ni ijyanye no kubonera umwanya umuntu kumuha umwanya itandukarite ukunda burya ntago muburira igihe icyo nacyo ni ikintu gishyigikira urukundo cyagiye kidushyigikira mu rugo rwacu indi mvugo nayo atubwira ni imvugo ijyanye na gutanga impano kumuha impano gifti cyangwa cadeau nayo iyo utekereza uwawe ukamutekereza mu bihe bitandukanye cyane wenda by'umwihariko mu buzima bwe tuvuge itariki y'amavuko itariki y'ubukwe bwanyu iyo mwayizihije ukamugenera nk'akantu ariko no mu bindi bihe bisanzwe ushobora no kumutungura nabyo ni ibintu byiza nabyo bigenda bikuza urwo rukundo hari indi mvugo nayo ijyanye bavuga ngo ijyanye na service rendu donc kumukorera udukorwa twiza ukamukorera ibikorwa byiza ukareba niba icyo akeneye mu rugo muhanagurira inkweto se niba ntari nsanzwe mbikora muterere ipasi imyenda ndebe utuntu akeneye no mu kazi ke nshobora kumushyigikira nkaza nkareba ibyo namukorera wenda nkamwandikira ibyo akeneye muri raporo akora donc utuntu twinshi ushobora kudukora kugira ngo umwereke n'urwo rukundo utekereza uwawe ariko none hakaba n'ikindi nanone ndumva niryo mvugo hari yakoba ni ya mbere ijyanye n'amagambo meza amagambo meza inyongera agaciro ubwa les paroles valorisantes amagambo ubwira uwawe ukamuha agaciro ukamushimira niba hari igikorwa yagezeho niba hari
intambwe yateye tubwo ndi yarangije nk'amashuri kwa mubuti rwose ndakwishimiye donc ukamuha amagambo meza y'agaciro amugaragariza ko ari umwihariko kuri wowe nabyo ni ibintu byagiye bidufasha hakaba n'indi mvugo rero ijyanye navuga ngo ni lo touché gukoranaho niba ntagira uburyo nshobora kumwegera ngo mukoreho nabyo urumva haba hari ikibazo nta yo rero rwose nta kintu kitubuza kuba koko turi hamwe urumva nabyo biri mu bintu dushyigikira iyo ndi mvugo izo mvugo rero twitoje zose mwazinyuzemo kuzivuga tuzibamo tuzibamo nibyo bidushyigikira ari nabyo wenda twahamagarira n'izindi ngo hari igihe bisaba kumenya uwawe ukamenya uwawe n'icyo akeneye hari igihe nshobora guhata nkusi nkamuhata impano kandi mu by'ukuri atari nacyo wenda nkeneye cy'umwihariko ankeneye wenda kumubwira neza kumuhasigiye akabona sinjya mboneka singira nti ariko naza nkatahana wenda kado icyo ntabwo byaba ari ibintu byumvikana ntabwo ari n'imvugo yumvikanwa neza ni byiza rero kumenya uwawe uburyo bwo kumushyigikira ukavuga uti hari ikintu mbona ngomba kumuhama koko nka kado nkavuga nti iriya mvugo ndumva ayikeneye mu buzima reka nanjye nyihate nyimugezeho kugira ngo bituzamure urukundo rwacu turunagure mbese mu by'ukuri ibyo rero ni byiza nibyo ngibyo arakoze cyane Francine ako kantu abantu bakwiye kugakopera ndumva ari ibintu byiza Ildephonse avuze ko ayo magambo meza aryohereye asize umunyu ntago yigeze ashira iwanyi ni nabyo byatumye wa mugani rukomera mu guhora mu runagura ibyo ngibyo bizamo muri fiancée uko wakundaga isheri wawe niko bikimeze ayo magambo uracyayamubwira cyangwa iyo umuntu amaze kugera mu rugo akamara kumenyerana n'umugore hari byo bitanga kumenyera urugo kuri bamwe ayo magambo arashira kanavaho burundu by'umwihariko abari hanze y'imijyi hari ukuntu usanga badashobora no kugendana ugasanga bifatwa nk'ikizira wabigenje gute wowe ayo magambo wakomeje kuyavuga niba wibuka fiancée ko byari bimeze kugeza ubu ngo byarakomeje ntago acitse intege abagore hari gihe imbaraga kurusha abagabo mu by'ukuri ntabwo amagambo yo ashobora kubura ku buryo ijambo riva mu mutima ukunda riba ari ryiza ni ukuvuga ko ayo magambo araza kandi arakomeza ariko birumvikana ko buriya intambwe tugenda dutera nk'uko nyine yabivuze hari byinshi tuba tugenda tuba twaranyuzemo wenda uburyo twaganiraga muri fiancée bugahinduka gatoya kuko mu kuganira n'amagambo anaturyohera hari igihe hazamo n'ikiganiro cyaba ku bana bacu kandi twabiganira tukumva n'amagambo meza aryoshye tureba letara z'abana tureba n'ibindi byose tureba uburyo barakura neza tarani impano bifitemo ku buryo ibyo byose bizana none bibaye amagambo aryohereye mu rwego rwacu naho tugeze mu rugendo ariko wenda ku basore wenda umusore n'inkumi bo bitari byaza kuko bataragera muri ubwo buzima ariko mu by'ukuri amagambo y'urukundo amagambo meza bwa buryo bwo kumushimira bwo kumwapresia bwa ni kumushimagiza kumushyigikira mu bihe bigiye binyuranye birakomeza ahubwo bibuze burya rwaba rwasenyutse kaba kabaye hanyuma Francine mu kurambagizanya na fiancée mwabigenje mute muri iki gihe mukanyaranemo numva radio Maria bakora ikiganiro kivuga ikintu couple muri iki gihe basigaye bakundana umuhungu n'umukobwa bakagera ubwo bashaka n'umwe atazi kwa nyirabukwe atazi n'amazina y'abazamubera ba nyirabukwe cyangwa se baramukazi be ugasanga umuntu donc yiyangaje mu gushaka urugo cyangwa mu rushako atazi n'umuryango agiye gushakamo yewe ku buryo noneho hari n'abakodesha ababyeyi kazana ababyeyi bagezweho mu mujyi bifotoza bambara neza b'abasirimu akaba ari bagaragaza mu mafoto ugasanga umuryango nyirizina ntago wamenyeye iby'urugo rw'umwana wabo mwebwe mwabigenje mute muri fiancée no mu kurambagizanya by'umwihariko
twe urumva hashize nyine imyaka hari byagiye bihinduka byinshi twe wenda no kumenyana twamenye gituri ku ishuri twari muri kaminuza ibutare tumenyana turi n'abakristo twahuriye no mu ikoraniro ry'abasenga biri mu bintu byadufashije kuko nayo bifite ukuntu rero abantu ibabwira mu kuganira hari udutsinda twisangira buzima abantu baba bafite bashobora guhuriramo noneho dutangiye natwe urwo rugendo rero twari twaritoje uwo muco wo kuvugana byose tukavugana byose kandi mukuri noneho intambwe urumva fiancée yacu twayamaze n'imyaka myinshi imaze imyaka ine urumva inemo gifiansanya tukiri muri urwo rugendo twiteguraga iyo umuntu wenda yumvise muri iyi minsi mumva fiancée yakumva ibyahise birangira mwakundanye muhise mubana harabikora icyumweru kimwe gusa yego ibyo nyine aba ari ikibazo ni ikibazo ni nacyo gitera wenda n'izo ngorane zijya zibaho z'ingo zitamara kabiri ntabwo bavuga wenda ko hari igihe ushobora guhura n'izindi ngorane zo wenda zidasanzwe zikutunguye ariko muri rusange kenshi ngo zibanye gutyo mu buryo bwihuse gutyo kenshi icyo kibazo kiraboneka cyo gutana cy'uko bataziranye nyine twebwe rero urumva urwo rugendo rw'imyaka ine twagize umwanya wo kumenyana bihagije tumenyana imiryango yacu ntabwo tuvuka hamwe umwe yari mu bice bya Kigali aho bita Kigali ngari natwe ndi mu majyepfo urumva rero buri wese hari aho yavutse hari aho yakuriye amateka we ntiyaranahuye ariko twagize umwanya wo kumenyana bihagije iyo myaka ine yego biradufasha bituma rero n'ababyeyi bacu mbese imiryango aho tuvuka itumenya ikamenya n'uwo murimo kugera gukorana urugendo ku buryo rero byaradufashije mu by'ukuri ntabwo twari dufite wenda n'ibyo za telefone zigezweho ntabwo zari zitaraza buriya zije ejo bundi twarandikiranye amabaruwa telefone zari zihari zari ziriya fixe ugakora urugendo ukajya nko mu muryango ufite telefone ukajya kuyitira donc byari ibintu gusa njyewe icyo nabonyemo cyiza kandi gifasha nuko twebwe niyo mpamvu nabwiye nti twebwe twubatse umusingi ni kuvuga ko igihe twamaze turimo kwitegura gushinga urugo byatumye icyambere na mbere koko aho twavoma hose inama aho twavoma ibitekerezo tuhabona uti gute icyambere na mbere arabivuze ko twari tudakomoka hamwe njyagomba kugira umwanya wo kuba mu muryango ukamwakira ukamwishimira ndibuka ko tutari twashyingirwa yari marene w'abana bo muri famiye yacu kandi yari namuzi famiye imuzi urumva umuntu bajya kumubwira ngo uzambere umubyeyi w'umwana muri batisimu urumva biba byageze ahantu Francine yarangije kuba umwe mu muryango yararemye ubucuti buriya twabanye ufite ubucuti budasanzwe na mama na papa donc nabonaga bamukunda kundusha kubera iki kuko yari yarabaye nk'umwana nanjye mu rugo mu muryango wabo nari nararangije kuba umwana mu rugo ku buryo mbega ubukwe bwacu kuko bwaje ubona koko ari ngombwa ko bugeze twagiraga famiye imiryango yadutanze kwinjira mu muhamagaro tukagira umwanya wo kuyisura tukaganira nayo tukumva mu by'ukuri ubuzima tugiye kwinjiramo bwaribwo tukabakuraho ibitekerezo tukabakuraho inama tugira umwanya wo gukora imyiherero turi babiri tugira umwanya wo gufashwa n'abapadiri murumva ko twagiye nko mu mwiherero tukamaramo nk'icyumweru icyumweru ari njyewe na Francine misa tuyikora njyewe na Francine na padiri ni naho naboneye cyangwa se nakundiye misa kuko ni misa utarangara Francine ajya gusoma isomo nkasigara ntegura indirimbo ndaririmba padiri ari hariya yagaruka agiye nkajya gusoma kuko nta wundi wabaga hari tukaba mu misa misika twubaka abo bapadiri banyuranye bakagira umwanya wo kuza kuduha inyigisho zinyuranye kandi twarebye tukabona ko kuko zadufasha muri uwo muhamagaro ku buryo twebwe ntabwo twinjiye muri uyu muhamagaro
tubijenjetse twabyinjiyemo tuzi ko ari ibintu twabujyanye bavuga ngo ni ibintu seriye ni ntabwo ari ibintu byo gukinishwa ntabwo ari ibintu byo gukinishwa kuri iyi si hari imihamagara ibiri kwiha imana no gushinga urugo ibintu bibiri ku isi bibaho ku bantu bose kuri iyi si ukakinjiramo gusa ukina burya bari ikibazo gikomeye twafashe rero uwo mwanya uhagije turitegura hanyuma igihe kiragera tushinga urugo duhana isakaramentu hanyuma Yesu abana natwe bikira Mariya aradusabira urugo rwacu turashimira Imana ubu ngubu Francine wibuka ku munsi w'ubukwe uko byari bimeze muhana isakaramentu ryo gushyingirwa urabyibuka yego byari byiza cyane wari umunsi mukuru rwose w'ibyishimo urumva twari abakarisimatika abantu babaziho n'ibyishimo dusingiza Imana wari umunsi twagize abantu benshi cyane baranadutungura tubona barenze abo twatekerezaga yego cyo gihe ni natwe twasomye amasomo nyine tuba tunayibuka hari n'impamba muri Sainte Famille ntano hepfo mu mujyi noneho hari n'impamba ijambo ry'Imana padiri yaduhaye rizajya riduherekeza mu buzima ni naryo rihora ritwubaka igihe cyose riri mu banyaroma nyuma y'imyaka 21 turaryibuka cyane riri mu banyaroma umutwe wa 8 umurongo 28 bivuga ngo byose bihira abakunda Imana yego ni ijambo wenda rigufiya byose utagize na kimukuramo bihira abakunda Imana ni kuvuga ko ikintu cyose rero kije mu rugo dutangira kuvuga tutari ko ubu umugisha uraturukaye niyo cyaza ari kibi ari ikibazo tubona wende turavuga tuti ubu nyuma y'ibi ngibi hazaza iki kuko twe turabizi neza tudashidikanya ko byose bihira abakunda Imana niyo mpamba twagendeyeho ni nayo twahawe n'umusaseridoti no mu ijambo ryose twahawe icyo gihe nubwo butumwa twabonye kandi buratwubatse ijambo rero riduha umukoro mu byukuri uri guhora turangamiye Imana nyine Imana mukayishyira imbere muri byose ikaba rwose iyibanze mu buzima bwacu ntacyo dushobora gukora yewe no kunavuga ngo ikizi ahari no ikintu cyari cyo cyose ari ukujya kubaka twagiye kubaka tubanza kubisaba Imana tureba koko niba bikwiye niba bishoboka tugiye kugura imodoka Imana iduhaye ubwo bushobozi nabwo tuyibitura Imana turayibisaba rwose ngo izabiduherekezemo ntizabe ibyo byose umutungo iduhaye ntuzabumwirato ahubwo uzabe wo kugira ngo tuyiheshe icyubahiro urubyaro byo birumvikana duhita mbese kuva twamenye ko twasamye duhita tuhereza Imana urugo rubuto ni iba yaruduhaye ku buryo rero ni ibintu rwose twumva ni ijambo riduherekeza ariko riduha n'inshingano kumva duharanira iteka gukunda Imana no kwikundisha abandi batari bayimenye ni ibintu rero bidufasha iyo twagize anniversaire ya mariage turisubiramo mu ifeta ryari Ildephonse ni ku itariki ya 11 z'ukwakenda ubwo rero twabikoze muri 99 impamvu mbyibuka cyane impamvu mikubajije harabwo bari bagiye mu matariki impamvu mbyibutse ni uko nyine urumva ejo bundi twagizizaga imyaka 20 byo rwose biracyaturimo cyane kandi ni ibintu byumvikana wenda mariage ntabwo ikunda kwibagirana cyane amatariki y'amavuko y'abana niyo hatari yo ariko noneho au contraire abagore baba bayazi cheje nuje munsi nuje kubimbaza umuyitunge mikoro yitunge uyu mubyeyi kuko amatariki barayazi cyane baratusha no kuzuzanya hari ibiborohera ayo natwe bitworohera yego Ildephonse ubwo uvuga iki rero kuri wa musore urambagiza umukobwa kugeza ubwo bashinze urugo ataramwereka umuryango akanakodesha ababyeyi bibaho muri iki gihe ngo ni vizio donc umutekereza iki uwo musore niba ari n'umukobwa ufite uwo bakunda n'umeza atyo agira uko ntabigenza mu byukuri dufite turi mu cyorezo gikomeye cyane sinzi wenda no gusenga no kuvuga generation z'ubu ngubu zibangukirwa cyane n'ibintu byoroshye le facilité no kuvuga ko kugira umwanya wo kujya kureba umuntu mu kiyovu cyangwa hehe biramugora ahubwo amwoherera aracatinga aragira ati abantu benshi basigaye
ngo babonera ngo bakunzi inshuti ngo kuri iki kuri social media ukajya kumva kumva noneho byaje mu niteka mutwe ridasanzwe ejo bundi bangaruriye mu nzira nzi ngo ngiye gusaba umukobwa ngo yaraku ngo bambwira ko ngo yakundanye n'umuhungu ngo ubaye mu bubirigi ngo noneho ngo hari ngo ababyeyi ngo bazava ku gisenyi ngo rwose ngo tugende tubitegure naho na musore yaba hari ahubwo ni umuteka mutwe wenda nk'agasore kari mu hariya mu biryogo cyangwa hehe kipostinze akagira ate akerekana rwose ati dore inzu yacu yo mu bubiligi mbamo dore ibiki yarangiza umukobwa rwose akavayo ndimizi akarinda ajya kubwira papa we ko afite umuhungu bakundana ko bazaza gusaba kuwa gatandatu papa gahamagara bagenzi be namwe muraguruka mujya gusaba turahaguruka tugeze mu nzira bati ni mube muretse umusore avuze ko ngo yageze mu Rwanda ngo noneho ngo baza ngo kumupima ngo bamupima ngo sida ngo none ngo basanze yirwaye ngo arguye ngo muri koma bagize gute numva ni ibintu byiteka mutwe ariko twese twari twahagurutse nk'ababyeyi bafite igishyika umwana tutigeze tumenya ko harimo iteka mutwe ni ukuvuga rero izo za facilite zije ntabwo zishobora kubaka turahura n'abana umwana ukamubaza uti niko se yewe muko umusore uyu musore mukundana baje muri ecole de fiance uyu musore muvukana mukundana avukaye iwaboniye bagahita barebana bagaseka atahaza taranahabona kandi ngo baje kwitegura namuba ukamubaza uti papa w'umusore papa ababyeyi bobo nibandi so buko shwi nta nubwo ntazaho bavuka ntazi sebukwe ntazindi kandi bafite itariki bazashyingirirwaho urumva aba ari ikibazo gikomeye cyane noneho rero twarangiza iyo base mbi ntabwo ushobora kuyubakiraho uwo muhamagaro wo gushinga urugo ngikundi kuko azagerayo avumbure byinshi avumbure byinshi nuko wenda igihe kitatubana kirekire ariko hari n'undi nawe twigeze kujya gushyingira aba muri Canada we ahaba rwose ari byo yohereza amafoto murabona hari uburyo rwose abakozi ariko ikintu gitangaje yigeze kuza yaje la veille donc nuko kuvuga yaje kuwa gatanu ubukwe buri kuwa gatandatu ahageze ukabona afite umusatsi koko hano inyuma bya ni umusaza uruhara rurahari afite uruhara umukobwa yagiye kumwakira baratumiye ubukwe murumva ko bwahiye umukobwa nawe amubonye arumirwa avuga ati si niwe se ariko umusore rwose uwo mugabo ni njyewe rwose ni njyewe yari yazanye n'abandi basore rwose bagenzi be baraza rumva ntabwo yahagarika ubukwe ntiyagira ati ariko tekereza urwo rugo rugiyemo rero rwinjiriye kuri deception ni ukuvuga umukobwa aravuze ati ntabwo ari uyu natekerezaga kandi yabigezemo bantuburiye rwose nsanze umusaza nari nzi ko nsanze umusore ibyo bintu rero biza kuri ubwo buryo bidatuma abana bagira umwanya wo gutekereza no gushishoza ku bintu bagiyemo kumenya umuntu bagiye kubana ngo amutekerezeho arebe niba koko kubana kwabo bishoboka biragoye cyane ari nayo mpamvu twebwe tubona ibintu biba byiza ari uguha igihe imyiteguro ekole yacu ntabwo imara ukwezi cyangwa abiri imara amezi atandatu nayo ni make ariko byibuze uvuga uti aba bantu niba batarigeze bagira igihe cyo kubana cyo kugendana noneho bagiye kugendana tu niba batarigeze bagira igihe cyo kuganira tugiye kujya tubaha ibintu by'ingenzi bazahura nabyo mu muhamagaro babiganireho bumve niba bishoboka niba batarigeze bamenya ko hari ubuzima banyuzemo bw'abakomerekeje bukabatera ibibazo bikomere babimenye umugi umwe amenye ko undi agiye kuzana azamuzanana n'ibikomere
bimeze gutya kandi akabyakira. Arakoze cyane Ildephonse ku byo adusobanuriye ku bijyanye n'urukundo rw'iki gihe, ntabwo byifashe neza uko bikwiye nubwo atari bose, ntabwo ari bose. Hanyuma se Francine, mwebwe mwitwaraga mute mukirambagizwa muri iki gihe? Bisigaye navuga ngo byarakomeye, akenshi umukobwa hari igihe ashaka umugabo yarabyaye cyangwa yarazikuyemo, cyangwa se hari izindi nzira yagiye anyuramo, ari nabwo ngira ngo wenda bituma n'umuryango ahagiye atubaka ngo bikunde, kubera yuko n'ubundi hari igice abarabanje kunyuramo kidatunganye. Mwebwe mwitwaraga mute muri kiriya gihe, mu gihe cyanyu? Yewe ngiye navuga ko ni amahirwe, ni Imana rwose yadufashije kuba byonyine twarayimenye tukiri bato, tukinjira mu buzima bw'isengesho. Ntabwo mvuze ko abasenga bo badashobora kugwa muri ibyo bishuko, ariko rwose ni ibintu ngiye nshimira Imana. Ntabwo hari hatarabaho umuco, nabivuze ko za telefone zitari zinariho, buriya telefone nabizo hari, navuga ziradufasha ariko hari nibyo zangiza. Kubera kuvugana buri kanya uko umushatse, uruhita umucatinga, uri hehe, ngwino hano nsange hano, n'abakora nibyo byaha n'abajya hehe baba bagenda bavugana kuri za telefone, ukabona rero ni ibintu mbese nayo yoroheje mu bajya mu byaha, mbese irabyoroshya nayo cyane. Ibyo bintu bya moyen de communication, uburyo bwo kutumanaho rwose bwarorohejwe cyane, ku buryo nabyo byoroshye. Nkaho rero urumva nta nubwo twanabonanaga kenshi, iyo twabaga muri vacances ubwo twabaga duherukiye aho ngaho, ubundi twabonera nyine ku ishuri aho turangirije amasomo yacu. Twaje muri Kigali twese niho twabonye n'akazi, ariko guhura kwacu kwabaga kuri gahunda rwose. Nibyo twitoje kuva tukiri no muri universite, nibyo twitoje. Twabaga tuvuga tuti tuzahura wenda kuwa kane, tuganire, dusenge, tuvugane, turebe koko urumva uwo mushinga twabutangiye tukiri ku ishuri, twarebaga noneho igisigaye kugira ngo tuwushyire mu bikorwa. Wenda tukavugana na famiye tuzasura, niba ari abiwacu, tukavugana tuti kuwa gatandatu tuzajyana aha n'aha, tureka tubateguze. Urumva twafataga igihe cyo guteguza nyine, nta telefone zari zihari nyinshi cyane, nta zari zihari. Yego, ubuzima tubabamo gutyo. Ariko naho tukabaho mu kintu cy'ubwubahane rwose, ikintu cyitwa bajya babama. N'ubu nabivuga rwose mu bajene bacu hari ibintu byitwa kurya ubukwe bubisi, ni ibintu rwose bigayitse. Usibye ko ari n'icyaha imbere y'Imana, ariko biranagayitse no ku mubyeyi, ku muryango bawumva biteye ipfunwe. Kubona wenda ushyingiye umukobwa wa utwite cyangwa wabyaye, hari n'igihe yaba adatwite, ariko baraguye muri ibyo byaha rwose, byiberaho nk'umugabo n'umugore ngo nuko ari inshuti, kandi bazwi bifotoza bari mu rugo barimo, ukabona ni ibintu bagize ibyoroshye, ahubwo wenda batabikora ukabona babafashe nk'abantu ahubwo b'abaturage batazi ibyo barimo. Ni ibintu bibabaje, ubona ko ari ibintu nyine biteye agahinda. Icyo kintu navugaga si ukuvuga ko mu bihe byacu nabyo bitabagaho, byabagaho, ariko twavuga ba bantu tuvuga ngo ni abantu b'ibirara, ariko aho bigenda byotota bigana muri iki gihe, usanga ahubwo batabifata nk'uburara, ahubwo bakabifata nk'ibigezweho, nk'ibintu by'ubustari, kuba ufite girlfriend kandi mugerana hahandi nyine, mutahageze ngo abe nka madamu wawe. Icyo gihe ntabwo ubwo bari na girlfriend, ntabwo ari boyfriend. Ukumva ni ibintu birimo kugenda byica n'urubyiruko rwacu, abana bacu bato babagenderaho, cyane cyane kuko bakunze kugendera kuri bariya bantu abo twita abastari. Kubona rwose abana bacu bashaka kugenda nkabo, barambara nkabo, barisokoza nkabo, nitwo tuntu twoye kugira abakopi, aba girlfriend, ubwo nibyo bisigaye bivugwa. Ukabona nabyo barashaka byose kubakurikira. Icyo ni ikintu tugukwiye kwitondera, ni nacyo tuba tubwira nabo bafiyanse bacu baba bari muri iryo shuri. Hari igihe usanga wenda baza muri iryo shuri karabaye, niko nabyita, bayibanira nyine, ariko turavuga tuti ntarirarenga imbere y'Imana, ntarirarenga, nibihagarikira aho ngaho rwose. Buri wese atera amatsiko undi kugira ngo kuri wa munsi muzabane wumva wishimiye koko wasezeranye n'uwawe, mugiye kubana karamata, kandi wawe ndi wubaha rwose, ukamubahira n'umubiri we. Yego, ibyo rero byaradufashije, biri mu bintu byadufashije twe. Yego, idufasha kugira icyo wongeraho. Icyo ndashaka kongeraho ni uko twebwe tumaze gufata icyemezo cyo gufatanya urugendo rw'urugo, twarangije
kugena les principes donc no kuvuga amahame tuzagenderaho muri shominoma yacu ibyo ngibyo rero byafashije iki byafashije kuko icyo ngicyo cyo twahise tunakivugana turavuga tuti twebwe tugiye gukora shominoma twebwe tuzakora tuzabana nyine tuzakonsuma mariage ntabwo tuzabigira nk'ibintu ntabwo ari umuhango ni igikorwa kizakorwa icyo gihe yitwemeranya ibyo ngibyo donc no kuvuga muri principes zacu za shominoma kubaha Francine byari birimo nawe kunyubaha birimo ku buryo byadufashije kutabaho abantu tumeze nk'abacengana wenda ngo Francine naza nimubwire nti ngwino avuga ati none yazakungirira rya yaza kubigenza rya twari tubizi kuva dutangira muri 1995 ntabwo rero ibyo ngibyo noneho yatangiraga kuntekerezaho icyo kintu cyangwa se ngo nange mbe nagira ibindi cyangwa se ngo no twari twarabyemeje ku buryo rero twebwe twakoze iyo shominoma neza tugenda tuvuga tuti icyo dushaka nuko turi tugira réussite tugira ku rugo ku ntego yacu yo kubaga urugo rubereye imana natwe yego ako nari ngiye kukubaza rero Ildephonse niki cyagugoye mu rugo urumva ari umusore wibera mu rugo cyangwa ufite ukuntu ubayeho bitandukanye nuko Francine yaje iruhande rwawe niki cyandeka mbyita ngo cyagucanze ukimara kubaka urugo umuhamagaro kuwinjira mu byo nyine birabanza bigatonda birabanza bigatonda kuko nyine uba premierema ubugiye kubana na mugenzi wawe nyuma hirwende umuntu abagiye nuko ariwe ubukunda mu mukundana ariko ntabwo igiseribateri kikuvamo ako kanya reka da Francine rwose n'urugendo yize kunshimisha cyane twarimbariye noneho ajya ku kazi kuri BRD agiye gutaha ataha yirotruva ari matege imodoka imujyana ku nzu yakodeshaga aho yabaga yarayibagiye kuko afite urugo donc no kuvuga ko icyo gihe bisa n'ibikugora ariko kubera ko nyine mu mwarabanye mukundana biraza vuba nyine nk'ubu ngubwo nyine yanzaniye ku gaparo numva nanjye ndasetse donc bibigiparo cyiza ntabwo byabaye ikibazo ngo uvuge uti wari wagiye cyangwa byagenze gute ariko niba tuvuge ateza akagiremera yari gutaha ku muhima wavuga uti urambeshya ntago wagiye iremera ahubwo umbwira aho waruri ugatangira intambara ikarota ariko yarabivuze kuko numva kuko nibyo turi mu minsi ya mbere kwiyadabutanye ne kumva ko turi mu rugo ni ikintu tugomba kwitoza ariko nyine birumvikana ko binabaho kandi ni ibintu byumvikana nuko mu myaka nk'itanu ya mbere muba muri crise d'adaptation no kuvuga gutangira kurwana urugamba nyine rwo kuba umwe nge na Francine turi abantu babiri ba n'umugore nge ndu mugabo dufite uko tumeze nawe akagira uko ameze no kuvuga mpuye nabyo ubu ngubu nawe ahuye nabyo ubu ngubu no kuvuga ko icyo gihe mutangira no kurwana urugamba rwo kugira ngo kuko umwe yinjire mu wundi mube babiri babumwe nubwo bitazamubuza kuba umugore nanjye ngo bimbuze kuba umugabo icyo gihe rero muri iyo periode rwose murarwa mu Rwanda urugamba kandi ntabwo rwose twavuga ngo umuhamagaro w'abashakanye kimwe n'uwo kwiha Imana ntabwo ibintu bibari ari umudendezo gusa hazamo n'utwo tubazo hazamo n'urwo rugamba ariko urugamba rukaza uvuga uti ndagira ngo urugo rwanjye rube rwiza nta kindi ibintu byose byabaye hagati yanjye na Francine twarwanaga urugamba kugira ngo urugo rwacu rube rwiza nkaba mushimira ko yagize igihe cyo kwihangana akarwana urwo rugamba yagize ibyo yihanganira kuri njyewe nahingira ibyo nihanganira kuri we turarwana hanyuma twinjira mu buzima bw'abashakanye none turi si byiza ni byiza Francine
murera mute rero muraba Kristo by'umwihariko mwana shingiye gikristo ubwo bivuze ko munarira gikristo ni gute murera ni gute musangira nk'umuryango ngo Kristo ni gute mu busangira ngira ngo na Frodis na Jean ngira ngo batubwiye agaformire bakoresha mu rugo numvise ari keza cyane mwebwe iwanyu mubayeho muti mukurera abana banyu namwe ubwanyu mukeneye na mwamwe guhana icyo bita care mu bigenza gute mu rugo iwanyu kugira ngo natwe tubyigireho yego murakoze abana bacu rero nabo nyine bavutse turi muri uwo murongo w'ubukristo dusenga tugira isengesho twe ry'umuryango tukagira n'irya couple ry'abashakanye hari ryo duhuriraho na Nkusi noneho tukagira n'isengesho rya buri munsi nyine duhuriraho n'abana n'igihe cy'umuryango n'igihe cya couple byo bita tant couple cyangwa tant de famille hari umunsi wacu twagennye n'isaha tuzi rimwe mu cyumweru duhura turi kumwe na Nkusi nubwo turi kumwe nk'uko nguko ariko hari ahandi rwose tubyemeza gutyo twabigennye gutyo kugira ngo tujye tuganira ku bijyanye n'umubano wacu nk'umugabo n'umugore tunagura urwo rukundo nyine ibitaragenze neza tubishyire ku murongo ibyo tugomba gukora ibyo tugomba gufashamo abana niho tugira uwo mwanya nyine wo gusabira n'urugo rwacu muri ibyo byose tugasabira n'abandi badusaba n'iryo sengesho ku bana rero nabo twabageneye umunsi wabo hari umunsi tugira barabahuzi umwe mu cyumweru wenda bari mu mashuri bamwe noneho nabo iyo tumaze gusenga kuri uwo munsi reka tunabuvuge ni kuwa gatatu noneho tukagirana ikiganiro rero ubu abana bacu bamaze gukura n'icyo twavuze tuvuga reka buri munsi mugira umuntu uyobora ikiganiro aba hari uyobora ikiganiro akaza kuduha nka teme yifuza noneho byarangiye twese tukora debate rwose ikomeye ubu ngubu basigaye bana barimo badukosora ubu ngubu hari igihe avuga ati hari nk'ibintu tuba tubona rwose muzana bitasobanutse nuko ubu nuko batanahari nibo bajya batubwira n'imyenda ngo twambara rimwe na rimwe twambara ahubwo ati ndabona bidacamata nuko dusebya rwose nawe murakabya cyane ubwo urumva rero twarabibatoje ni inshuti zacu mu by'ukuri nabyo ndatwabwira n'ababyeyi kugira ngo abana bawe mugendane neza nuko ubagira inshuti cyane za zindi z'umwihariko ku buryo atagira inshuti yindi hanze asize ababyeyi be icyo yakwibaza icyo yakwifuza kumenya ikintu cyacu cyose kimubangamiye abanza akibwira ababyeyi be mu kiganireho ni ibintu mbona byabafashije kandi noneho tukabafata rero buri wese nk'umwihariko bajya bavuga nk'ikinege agafatwa nk'ikinege nubwo urumva niba ni ariko buri wese tukamufata mu mwihariko we mubakunda kimwe rwose ntitumugereranye n'undi ngo tuvuge tuti wenda hari uwifitemo impano unyaruka ugira ibakwe utagira ibakwe ntabwo twazajya tumugereranya ngo kuki utajya wihuta nk'uriya oya utagira ibakwe hari ibindi nawe yifitemo byiza wenda akora ibintu binoze niwe utunganya utuntu ukabona afiteho urudure mu rugo buri bose rwose usanga n'ababyeyi bajya babireba abana bose buri wese burya bafite impano yifitemo niba wenda mwe mu ishuri atabona ngo amanota meza cyane ngo atazi igifaransa cyangwa icyongereza cyangwa imibare hari ibindi byinshi abazi no kubana wenda n'abantu cyane abazi gushushanya nabyo byose ni ukubyitegereza ukareba impano iri muri buri mwana n'abana bacu rero nuko twabareze buri wese nta kumwitiranya nta kumugereranya n'undi tumuha igihe cye hari n'igihe tujya tugira akantu k'agasoruti tukajyana n'umwe ejo wenda papa nawe akajyana n'undi nanjye nkajyana n'undi gutyo noneho ariko na cya gihe cya famiye tukagihuriramo ntabwo wenda ari ibintu binini ariko urumva abana hari ibyo babasangamo ababyeyi atazageraho akagwa mu kintu cyo kugumya kumuyobora hari aho agera agatangira akakubwira ati papa rero ndibuka kuva bavuka tujya mu misa ndetse mu gihe gisanzwe twajyaga mu misa buri munsi ngiye kumva numva abambere batangiye kumbwira ati ariko si papa wagiye ureka wenda igihe twavuze nk'ishapure ntitujye mu misa igihe twagiye mu misa twagera mu rugo nimugoroba tukarekeraho donc bigaragara ko ugomba kugira umwanya noneho wo gutangira kumwumva kugira ngo bwa buyobokamana bwe butaba umutwaro ahubwo ugatangira kumwereka akamaro bifite ugatangira no kumubwira
ibintu mu rugo rwawe bitahinduka kuko abari buri mukuru w'urugo ariko nabyo utabimutegetse cyane ukareba ibintu noneho byanga bikunze bimufasha ukamubwira uti twebwe isengesho ryo mu rugo cyo uri mu rugo hano nta kundi wabigenza uzihangane ibyo tuzajya turikora nta kibazo ariko wageraho ugatangira kugenda noneho utangira kumwumva kandi bivuga ko tumaze kubumva tugize twatangiye noneho kubareka tukavuga tuti nta kibazo mwebwe mugiye mujya mu misa ya nimugoroba ya mu gitondo wenda ukabona wenda yari imeze nk'imuvunye gatoya hanyuma bakanagenda libroma ba uko babishaka yabihisemo ugatangira kugenda umukurikira buhoro buhoro ngo umenye ko yagiye ariko nabwo bitari ibintu byo kumuragira donc les adolescents abari abantu umuntu yitondera neza akamenya uburyo abatwara ariko ndakubwiza ukuri ko iyo winjiyemo neza mukagendana nibo rwose baba active cyane nk'ubu ngubu mbabwije ukuri muri iyi covid nibo bari batyaye mu isengesho ugasanga bateguye ibitabo reka sinakubwira uvuze ingoma yicaye hariya ijambo ry'Imana ukabona byagiyemo ariko mbere yo kugira ngo bibe twagombye gukora inama turitonda turababwira tubaha umwanya batubwira donc dufatanya gushyiraho formule y'amasengesho yacu muri icyo gihe nta digitatire kungimbi ntago bashyiraho kungimbi kugenda neza yabivamo kandi ubu barabikunda pe barabikunda nta kibazo pe ikirutaho rero burya kigisha n'abana cyane cyane abingimbi gwenda ku babyeyi bo bagiye bafite ibyiciro by'abana binyuranye nkugeze umwana uwo ari we wese nako inyigisho ya mbere imufasha nuko abona ababyeyi uko babanye nicyo kimufasha ntabwo bamubwira ngo nitware neza namwanje abona mutitwara neza ngo abone mutongana abone mushwana ntabwo bamubwira uti ntukavuge nabi kandi abona ari namwe aribyo mubamo umwana rero rwose yakira icyo ababyeyi bamuhaye ku buryo rero nibyo bibaherekeza mu by'ukuri ntabwo waba waramuhaye ubwo burere kandi muganira muvugana byose musenga nguzaje kubona ubone avuye mu ndi muntu cyereka ari ibyago bidasanzwe nabyo kandi Imana ibaherekeza mukabona bigenze neza hari gihe Ildephonse agutungura akajya nko mu gikoni cyangwa se asanga yashashe bijye bibaho ibyo gikoni byo wenda ntago yamukaza cyane icyo ashoboye banza hari nko guteka amazi banza yabishobora yabimenya ko amazi banza ari cyo yabishobora ariko reka mukaru ugenda cyaragerageza ntago yamugora gusa amagi Tunumutwa aratuzobereye ariko hari n'utundi turimo guhanagura inkweto akampanagura inkweto akanterera imyenda ipasi ntari natekereje wenda ko abinkorera no gusasa arabizi yego ntabwo bibura turimo tumwe na tumwe konateguye n'ameza yego yashimishije kabisa iri defo akwiye gushimirwa burya tuba twagerageje ariko mu by'ukuri n'ubundi ni ikimenyetso cy'uko nyine urugo murufatanyije kandi mwese muri mu rugo birumvikana ko wenda nka parikuru bora nyuzemo hari bimwe wenda ubutarigeze witaho cyane ugomba gushyiramo imbaraga ntabwo burya nta nubwo wabyitoza ngo uvuge ngo oya ugomba gushyiramo imbaraga ndibuka ko nk'ubu ngubu abana kubera ko nababwiye nti mva rero mwabana mwe mugomba kumenya guteka ubu rero hari igihe nyine njye kumva nkumva wenda nk'umutarambwiye ati njyewe namenye guteka ibi n'ibi nk'ubu ngubwo hejuru yayo majya atogosheje umureti banyigishije uko bawuteka banyigisha uko bakaranga inyama umukobwa wanjye aranyereka ntabwo nyine donc ubu ngiye bandi akana bagenda bigisha ariko bakaba banyigisha ibintu byiza byatuma diktatire bagushyiraho byatayari rwose barabizi ariko byatuma byibuze mu rugo ibintu ubona bigenze neza mugafatanya kandi burya iyo mufatanya nabyo bizana bigarura ubuzima usanga abantu mwishimye hari igihe twigeze kugira umukozi ntiyabone aragenda ndetse kare yaragiye
yagiye muherejera yagiye muhereje icyumweru ariko ntabwo inzara yatwishe kamemo kubera ubwo bwenge twazanye cyane cyane ko Francine we yajyaga ku kazi ariko yazaga nimugoroba ruko busepe mu gikoni ari uruganda ibintu birimo bimeze neza agahita ahiraho ngaho nyine agashyiraho akububyeyi nakubumama nyine mu rugo ariko twabaga twagerageje ikibazo cya nyuma kuri Ildephonse by'umwihariko imyaka 21 irashize uri uri umugabo wowe na Francine mubaye umwe ubu ni iki gishoboka cyabaho cyagutungura cyangwa cyaza gitunguranye kigatuma uvuga uti ibi bintu bivuyemo rurananiye cyangwa umugore arananiye ndagiye hari abasenya bamaranye 20 na hari umudamu twahuye twaranaganiriye kandi ngo zirimo zirasenyuka cyane iri defo hari cyashoboka cyatuma urusenya na kiragoye ugira ngo ubuzima tuba twarinjiyemo nyine buba bwaratugize umwe ntabwo ubuse icyambere na mbere ubu nta bushobozi mfite bwo kwirukana Francine ntago namushobora niyo nagirane uti kubera iki dufite oya twarabyaranye dufitanye abana sibyo ari mu muryango oya banza wumve neza ari mu muryango mu muryango ariko ku buryo abaza kumugisha inama abaza kugira gute nabo mu muryango ni barumuna banje ni bashiki banje ni urabaha inama ni uragira gute ibintu byose sibyo kandi ndabizi neza ko ndawahagurutse yajya kugera mu rugo papa we yamungaruriye kuko ntabwo byakunda turacyafite gishyigikira icyo ni kimwe ariko ikindi nanone ntabwo burya iyo muri mu rugo muganira musengana mufatanya ntabwo ntibishoboka impamvu bidashoboka nuko yatankuple nta kintu yabikimaze iriza ije gukemura twatuntu twose kandi noneho burya hari ukuntu burya umusingi mwiza buryo uba wararangije gutanga umuti uba warakoze umuti oya ntabwo navuga ngo wenda ngo ku myaka 20 ntibishoboka ariko hari ahantu mugera mukiyubaka mukikomeza bariya wenda hari igihe baba baragize wenda nk'ikibazo bakaba bari bakirwana intambara abantu bakibunga abandi bakigize gute ariko hari ahantu mugera mukaba umwe nyine njyewe mbona nta ndi Francine niba hari icyo byari Francine ntacyo biragoye kuko ahantu tugeze ahantu abantu baba bageze burya hari ikintu kihanagura mu mutwe hari ikintu kihanagura mu mutwe kikavamo kigashira icyo kitwa gutandukana bikarangira ukabona ni nko gucurangira abahe ntibyanakunda kuko uranareba hari igihe njye ndeba nkavuga inteko ubu banze utekereze nk'abana mufite muba mufite uburyo mubanye uku kuntu nyine umwe w'inshuti y'undi cyangwa se uyu yasohotse yajyanye n'umwe nanjye najyanye n'undi niho bisanzura ukumva wenda rwose umwe ariharahaye anibuye Francine madamu kandi akamunegurira ibintu bishekeje akagenda bakanegura babwira Francine yaza nimugoroba tugatangira tuti reka turebe noneho uburyo uyu mwana twamufasha kuko twarangije yamwifunguriye amwereka akantu kamuvuna kuri papa nangira nyifungurira anyereka akantu kamuvuna kuri mama tugahita dushyira hamwe tugahita dushyira ibintu nkavuga intero rwose ubungubu iyo mba ndi njyenyine Francine adahari ibi nari kuzapfa mbimenye njyewe si ya ntahaba ibi ngibi yari kuzapfa bimenye ukajya kubona ukabona muruzuzanya cyane ukabona ubuzima bwanyu burimo burubaka n'ubw'abana gusenya ubwabyo burya byasenya benshi byatera ibibazo nanjye ubwanjye ntabwo simbibona simbona ukuntu byagera noneho rero reba nawe umusaza uri masabwa abageni agize gute aratangiye agiye kongera kuvuga ati se mama noneho nzanjya gusha urebe Francine nawe
donc nahantu tugeze no gushikama tugatangira gufasha ahubwo abo bana kubereka uburyo wenda byiza by'urugo uburyo bashobora kwitwara kugira ngo urugo rwabo rukomeze rube ruzima donc tugatangira no kwerekana abana riga bakabona ko urugo ari rwiza ibi bintu byose baba bavuga baba barabibonye mu ngo zatangiye nabi cyangwa se zagize ibibazo ariko ingo nziza ziriho kandi zabubaka zikanatuma bakunda uyu muhamagaro wo gushinga urugo. Mwabyumvise, turasoje ikiganiro, bavuze ikintu muri byinshi bavuze ikintu numvise bubakiyeho urugo niryo banga rikomeye isengesho. Barasenze ba rugo rwabo barushyize mu mana naryo jambo padiri yaba yigishije cyangwa yabasangije uwo munsi abahisakramentu urumva neza ko twese dukuye kuri komeraho nange mbivuga kenshi tuganiye ku musozo Ildephonse tugiye gusenga nanone kugira ngo bize kugenda neza ninde usenga twongere tuvunishe Francine kandi dufatanya wa mugani turafatanya gusenga nanjye bingwa neza ku izina ry'Imana Data n'Umwana na Roho Mutagatifu dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ingoma yawe igere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro zitunguri duhe none tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare baducumuyeho duterane mu twoshya ahubwo dukize icyago amina nyagasani Imana yacu tugushimiye uyu mwanya tumaze tuganira ku buzima bw'abashakanye tukaba twongeye kugutura ingo z'abashakanye turagutura urubyiruko rurimo rubyitegura kugira ngo utange urumuri ubafashe kugira ngo koko ingo zacu zibe ingo zishingiye ku buzima bwa Gikristo zibe ingutuye zibo zibe ingo zifite Bikira Mariya umubyeyi tugutuye ubuzima bwacu tugutuye ubuzima bw'abana tugutuye inshingano z'ababyeyi zo kurera kugira ngo hose uze utubashishe tubashe koko kugarura ubuzima mu ngo zacu no mu miryango yacu byeye Bikira Mariya akomeze kudusabira kugira ngo ingo zacu zose zise n'urwabayemo Nazareti ndakuramutsa Mariya wujine muhorana n'Imana wibushe abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye dusabira tubonye byaha kuri ubu n'igihe tuzapfira mwamikazi wa kibeho umubyeyi ngo zacu dusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina.